manikora Bakilisitu Bene-data Tunejejwe no kubatumira mu muhango wo guha impamyabumenyi Révérend Pasteur Mupenzi Benon umushumba w'itorero rya Redeemed Baptist Church-RWANDA nyuma y'imyaka 9 amaze yiga ijambo ry'Imana. Muri ibi birori tuzaba tuyobowe n'ubutumwa bwiza burimo ijambo ry'Imana riboneka mu bami ba mbere ibice 10 kuva ku murongo wa 23 kugeza ku wa 24 ahagira hati abo mu isi bose bashakaga kureba Salomo ngo bumve ubwenge bwe Imana yashyize mu mutima we. Nimuze murebe ubwenge Imana yashyize mu mukozi wayo Révérend Pasteur Mupenzi Benon. Muri uyu muhango udasanzwe uzaba ku itariki 9 z'ukwezi kwa gatandatu 2024 mu murenge wa Rugerero kuri Redeemed Baptist Church-RWANDA guhera saa 2 za mu gitondo kugeza dusoje. Aha kandi tuzaba turi kumwe n'abavugabutumwa batandukanye nka Pastor Chomulunzi Gurudo, ababishopu batandukanye bazaba baturutse mu yandi matorero anyuranye n'abandi bakozi b'Imana bazaba bavuye muri Amerika. Hazaba hari kandi korali zitandukanye zasizwe amavuta. Muri uyu muhango tuzabatiza abizera bashya tunabwiriza ubutumwa bwiza. Muhawe ikaze kuri uyu munsi udasanzwe. Muzaze murebe gukomera kw'Imana no gukora kwayo mu muhango wo guha impamyabumenyi Révérend Pasteur Mupenzi Benon umushumba w'itorero rya Redeemed Baptist Church-RWANDA. Nimuze duhe icyubahiro n'amashimwe Imana.